Umurwayi ameze ate? Ubona ari bisanzwe. Ariko mana yanjye icyangire kumuvuna muheto wankoreye ibintu ku mwana gutya wagira umwana gutya ni ukuri kwimangiye sifisijiro namukore mama mwihangane mwana zanjye Mumu, ibi ngibi ntabwo ari byo yabikoze. Mumu, ntabwo ari byo yabikoze. Hamwe n'ibyo ngibyo njye mumu ntabwo nshobora gupfa. Ntushobora gupfa. Mumu, kanguka, kanguka. Kanguka umuntu agukunze kuva kera. Kanguka umuntu agukunze kuva kera utararongorwa mumu. Kanguka njyane imbere yawe, njyane imbere yawe kanguka mumu. Umuntu agukunda ubu ushobora gupfa twajyana my love my love my love Narinzi ko igihe kizagera nkakwifatira. Uri igicucu cyane. Ubu wazaga aha ngaho uzi ko ntari bugufate. Rugamba. Uru ni urukundo rwanyize gutyo. Ni urukundo rwanyize nk'umusazi. Wendi yaba yakabyukaga ngo ngarebe ukuntu. Vuga isengesho rya nyuma. Uzamubanire neza uzamukunde kurusha nanakanga kumubwira yuko uzamubwira yuko hari umuntu wamukundaga kurenza uko umukunda wowe wabuze kumuyereka atararongorwa ukaza wiri kudutesha umutwe njye n'umuryango wanjye mujinga Niko kutari hano wari ugiye hano kureba bigenze bite n'ubundi ntabwo ndi hano nandiho ndibaza ukuntu umuntu aza akinjira mu rugo rw'umuntu azanywe no kwica
ugire umunsi mwiza. Bishyira mu nzu ari barindwi, Rugamba arwana nabo yicamo batandatu. Nibwo yaketse ko barangiye ajya kureba mu Marungu aho yari yishe mu nzu. Wa wundi wa karindwi araza ahita arasa mu Marungu amasasu yo mu nzu. None se na n'ubu ntabwo bari bamenya ababishe nyuma y'ibyo byose? Ikindi kandi umenye yuko uriya mugabo wari umusirikare. Abasirikare baba bafite amafunzo menshi. Kugeza na n'ubu ntabwo haramenyekana umuvuna muheto warashimamo. Ariko azamenyekana. Nubwo yaba ari umuvandimwe wanjye ntabwo azacikwa. Rugamba ni karibu. Kunungwe my friend. Ni karibu Rugamba. Mama meza te. Asante ariko ntabwo ndi bwicare. Ese ubundi wowe wambwiwe ni iki? Wari usanzwe nzi? Mbese ntabwo uzi yuko twatashye ubukwe bwanyu niyo nakumenye. Ah. Okay. Sasa rero nagira ngo mvugane na musaza wawe. Sinzi nimba waduha umwanya. Kama. Reka mbareke mvugane na Rugamba. Ok, wakomeza imirimo yawe. Reka mvugane na Rugamba. Sinzi nimba turi buvugane nkwita akajisho cyangwa irindi zina ntazi. Ubwo urahitamo iryo nkwita. Wowe unyita uko ushaka. Njye nditaba cyangwa ntabwo ari izina. Turi ku bitaro nabonye wababajwe n'ikibazo twagize. Cyane cyane kuri mu mararungu we nabonye wamugiriye impuhwe nyinshi cyane kuruta njye nyir'ubwite. Sasa ibyo ubu wabitewe n'iki? Mu mararungu ni umwana w'umuturanyi. Nawe ubwawe twariganye. Niki cyatuma nakugirira impuhwe? Niyo ntaba nagira impuhwe. Mumu mwabanye gute mbere yuko arongorwa? Natangiye kumubwira ko mu Marungu ari umwana w'umuturanyi. Ni umwana wakuriye muri karitsiye ukundwa n'abantu ugira impuhwe. Nanjye ubwo natunguwe no kumva yuko bamurashe, bamusagariye. Ariko nimba ntibeshye, wigeze kumbwira ko ufite fiance? Muracyari kumwe cyangwa wabivuyemo? Ya, mu fiance ndawufite. Yitwa ndatuye? Yitwa Ururabo na Deja, atuye Kibagabaga. Mpa kuri iyo telefone yawe. Ko nta mazina yarimo. Ariko nakubwiye ko ari umufiyansi wanjye. Telefone ze zifite mu mutwe. Ushobora kumpa ntamba ze nkamuhamagara? Si wowe mbwira kama? Nka nimero za Nadege mumuvugishe.
ariko rwa twatangiye kuva kare umurambaza umpati ibibazo ni ikihe kibazo haba iki urifuza iki wenda sinakwibwiye njye nkora mu rwego rw'ubutasi mu gihugu so ushobora kumpa nambaza na deje nkamuvugisha Chéri, uyu mugabo yitwa Rugamba ni umukapiteni twariganye Eshante Ruga n'andi nakubwiraga yitwa Ururabona Deje ni umufiyanse wanjye nkunda cyane okay ni byiza kubamenyana Deje kama ndabona ufite umugore mwiza kandi ubu nimukenera inkunga yanjye ndi tayari kabisa muzamenyeshe tuzababwira kandi no muri no minsi dufite gahunda y'inama y'ubukwe ya mbere tuzababwira tuzabibutsa okay amakuru ya madamu Kamanzi yambwiye ibyago mwagize no kwihangana madame ari koroherwa ndese no mu cyumweru gitaha bazadusezerera basanze isasu ritaragize icyo ryangiza mu nda urebye n'Imana yakinze akaboko Imana yakinze akaboko ubwo nimutaha muzatubwira tubasure singombwa kubamenyesha gusa mu cyumweru gitaha nimuza tuzabakira tuzaza Kama. Yes. Ndabona amasaha akuze. Kambe mbaritse. Sana. Sigarane na madamu. Ubwo tuzasubira. Sana. Bihe byiza. Nagira umbwiye ikishe umutima wawe. Nagira umbwiye ikiri mu mutima wawe. Kimu mutima wanjye nuko ngukunda nakindi Ikigaragara nuko wishye inyuma y'irashwa rya Mararungu Umenye gute ko Mararungu yarashwe Ibyo bintu uri kumbwira ntabyo nzi pe ahubwo iyo magambo uri kumbwira arantunguye Urabizi ko ndi inshuti ya mushiki wawe kandi arabizi ko ngukunda sinzi rero nimba hari ikintu yamenya ngo ntakikubwire Ni nawe umbwiye yuko ari hano nje nkutabaye Utabara utabara iki hano habaye iki Hano habaye iki? Wamuskwawe uranyicira imipango yanjye yose ubusobambwira ko abantu bose bapfuye bishwe n'umuntu umwe gute uratekereza uriya musirikare ni umuhanga cyane bushoboka uriya yaratojwe mu buryo bwose bushoboka uriya afite ububasha bwo kwica abantu ijana mu munota umwe uretse kunyina agize imana nkarasa umugore we nanjye ubwanjye ari kundangiza urani special force urabona nzakomeza kureba uriya mugabo n'umugore mu maso yanjye nkabyihanganira umugabo wanjye ari kubabara natanze amafaranga yose ashoboka ngo murangize kiriya kibazo byarabananiye ngiye kugwa amahirwe yanyuma
ushaka abasore bakomeye kandi batojwe. Ndashyiramo amafaranga yose ashoboka, ariko misiyo yacu irangire neza. Yes boss, ndagerageza kandi birashoboka. Ndashaka abasore bose kandi byizeye birashoboka. Papa, naje gusaba imbabazi. Kubera urugendo nakoze mva I Kigali nza mu ntara, kubera wowe, nizeye ko uri buzime kandi utarinze kugera ku andi magambo. Kongo iki? Ngo uje gusaba imbabazi? Ngo kandi sindenzeho andi magambo? Ikinyabupfura cyakira cyari hasi cyane. Urumva amagambo umbwira? Tekereza ko mvuye I Kigali nza inaha ngaha mu ntara. Nta kindi kinzanye ari ukugusaba imbabazi. Ibyo bintu ugomba kubiha agaciro papa. Kandi wibuke neza papa. Wibuke neza ko wowe na mama arimwe mwatumye education yacu ibambye. Mwirwa mu Rwanda imbere y'abana banyu mu Rwanda imbere y'abana banyu tubareba nge na mushiki wanjye niki cyari gutuma education yacu itabambi ibi byose ni mwe mwabiteye wabonaga imvura ari ngeze turukaho cyangwa zaturukaho kuri mama wawe mama wawe yajyaga mu bandi bakaba agataha yasinze ibyo byose byabaga mu bireba niyo mpamvu mama mwanga kandi nawe urabizi mama ndamwanga ku buryo ntifuza kongera kubonana nawe gutya imbona nkubone ariko papa cyakinze yanga kwa gusaba imbabazi niba ararekanye na rya shyano ry'umukobwa ubwo narebaho mpera ntanga imbabazi papa utekereze neza ko nigeze ngusaba imbabazi bimere nkawe nigeze nza kugusaba imbabazi turabyumva kimwe uranukira umugore wowe na mama njye kubashyira mu gatebo kamwe genda ubundi se wari uri gukora iki hani ariko uzakomeza guhora ushwana n'abana buri munsi buri munsi buri munsi buzagerezayo koko n'akamanzi rero wagira ngo aducike ku mushiki waducitseho waretse umwana akabana n'uwashaka n'uwakunda bigutwaye iki yakuyamye wa mugore we kwivanga mu bibazo n'abana banjye abana ninjye wabibyariye ndabazi kano kazi nguhaye ugende ugakore neza iyi ni avance andasigaye nzayaguha kurangira akazi kandi nuko bagufashe uramenye kuvuga ko ari njye wagutumye bose twebwe dukora akazi kacu nk'uko twagahawe si ukugenda tukayasiga ku madirishya ndetse tukamenya no ku muryango kandi nibaramuka banamfashe nzemera nkubi twese nzegera nkubi umugeni afata nk'imbagure nk'uko bitutungu ugenda uyasige ku madirishya ndetse no ku miryango maze nabo bayoherwe n'uwo munuko mu muranzaguhorera
Kamanzi niki gituma utagaruka? Mi sora gutyo urabizi ko ndumuntu yoshye nazamu watabona usora gutyo umva niba ushaka kwibaha jya kwibahira mu rugi wawe apana anga hano ni mu rugi wanje urabyumva uyu munsi nuko naramutse neza iyo ndamukanara byare kuba ibindi bindi muri kubigenza gute nari kuba natashye kare ntukangwe n'ukungana gutyo wa maheru ngishaje itarongwe ariko njye nta gahunda afitanye nawe kandi ndumva nafite kugirana gahunda nawe kika nimba ushaka kuriya mugabo kumenya uriya ni umusirikare watojwe kandi azi gukurikirana akantu kandi none ubwo urifuza iki njye nifuza kugufasha igitekerezo wari ufite ni cyiza cyane ariko si wakubwira ko ntifuza ubufasha bwawe ntacyo byagutwara ntacyo byantwara ariko nashaka kukubaza nzajya nkwita hani cyangwa shimi cyangwa kamanzi Hello? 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 Ni karibu ni karibu mu rugo rwa Sansana rugamba. Ya ndabona mukeye murabiranye kabisa. Urakoze bofre umu ndabona muragendekera ndi koroherwa nimba ndimenyereza kuzenguruka hano ngo ndebe ko nabasha gukira ariko bari banyishe pe pore sana urakoze bofre na n'ubu ntabwo uramenya umuntu yishe inyuma y'ibi bintu byukuri aduye ndi hafi kumufata ubundi kumureba neza hafi yanjye mu maso yanjye ariko vuba aha ndaba mufite
Excuse me. Hello. Hariya ngo wanze kuva ku izima ngo uri cy'umugore wawe. Niba ushaka amahoro, ndekera umugore urunguru. Hakundi wa mugabo urifuza iki? Umenye ko ibyo ukora byose mu minsi yavuba nawe ndaba ngufite mu maboko yanjye, uranyumva neza? Wahaye amahirwe yanjye icyumweru kimwe gusa werekanye na mumararungu, bitari ibyo nzakwicana nawe aho kugira ngo ubone n'uri kumwe nawe nawe. Okay, ubwo tuzareba njye nawe igihe gitoya, uraba uri mu maboko yanjye, uranyumva? Gambo yihanganye, ndabona usa n'uwakiye ko utari nziza. Umugingo umaze iminsi untesha umutwe, ariko ni akabazo gatoya. Twe tubazaniye invitation y'ubukwe, twagiraga ngo muzabe muhari. Ibi bintu ni byiza pe, turabashyigikiye. Kandi ngira ngo muribuka ko nigeze kubemerera inkunga, ubwo nawe nzayibagezaho igihe icyo ari cyo cyose muzagenera. Irakoze cyane. Rugamba, ndabona tutari bwicare, reka tugende. Nta kibazo, mwakoze kuza. Kandi rero gutaha ni karibu. Kama, ejo uramutse ubonye umwanya waza kundeba, ndagukeneye cyane. Nta kibazo, nzaba mpari. Asante. Wa mushenzi urimo urakina nanjye? Njye ntabwo ndi mugenzi wawe. Ninde wakubwiye ko nakundana nawe? Sinshobora kubana nawe uko byagenda kose, wa muswa. Ejo bundi wohereje abicanyi kwa Rugamba ngo bajye kumwica n'umugore we. None ubu ugiye gupanga gahunda z'ubukwe bwanjye nawe, urifuza iki koko? Njye ndi kugufasha kugira ngo uriya mugabo atakumenya. Nta bufasha bwawe ashaka. Uriya mugabo aramutse agufashe yakwica. Uriya mugabo ni umusirikare ukomeye kandi akora mu nzego z'ubutasi. Ejo bundi ko yari agufashe, wamenya yarabigwiwe n'iki? Kugira ngo bikemuke nuko njye nawe tubana, nibwo yarekera kugukoraho iperereza. Ibyo byibake. None ubwo uragenda upanga gahunda zo kwica abantu kugira ngo njye nawe tubashe kubana? Uribeshya. Hanyuma ko ushaka kwica Rugamba, ubwo urashaka kugira ngo mwegukane? Nimba nanjye ndagukunda urabizi, hanyuma se ko mu matana kuzi nta nubwo agukunda? Umva, muri ubwa mbere n'ubwa nyuma kongera kuzana ikibazo kiri hagati yanjye na mama. Ubu nshobora kugukorera ikintu utazigera wibagirwa mu buzima bwawe. Icyo nkorera cyose nacyo cyantwara, kandi niyo wanyica napfa nishimye kuko naba nishwe n'uwo nkunda. Ngaho bikore, ngaho bikore hani. Ndagusabye umpa amahoro, urekane nanjye usi kuko wansanze.
ubwo rero nawe witegure guhangana na Rugamba uhitemo kimwe njye ndashaka kugufasha ibaze rero haramutse hamenyekanye ko wowe ushaka guteza ikibazo kwa Fande Rugamba byamenyekana ku isi yose ok ubimenye neza ko ndagukunda Denis Uzongera n'umunsi warimwe gutekereza ko hari ikintu kibi wakorera umugabo wanjye urumva ndabyumva bose ari akazi kanjye no kukurinda kandi ntabwo mba nifuza ko hari ikibi cyakubaho uriya rero ni umugabo wanjye ndabyumva bose Akima! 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 Ibyo simo birambaho ni wowe murabitera. Nindakubwiye kujya kubyira riya shyano ngo rinadeje gahunda zanjye. None ubu akaba ari byo yemari yitwaza agira ngo murongore. Uramwe utamurongera ibibazo mu bindi. Warakoze reka nkubwire kama kugira ngo ugire amahoro uve mu bibazo byose urimo ugomba kubana na Nadege ubu Rugamba aracyagukurikirana ntugire ngo byarahagaze washyano Urashaka kurwana? Ngaho urwana. Nkubita! Wagize ngo nkubita nk'umwana muto. Intego zawe ni ukumbora ndi mu bibazo nibyo ushaka wowe urifuza ko ndongora umuntu ntakunda urabona twabana gute wowe uri musaza wanjye ntabwo nashimishwa no kubona uri mu bibazo ngo mbyihanganire Nadege aragukunda kuruta uko ukunda mumu kandi ntabwo wabana na mumu ngo bishoboke umugabo warazwi kugeza ku mugaba mukuru w'ingabo urumva rero ko kwica Rugamba bitashoboka ndakubwiye ko nshaka kwica Rugamba ndakubwiye ko nshaka kwica Rugamba mumara nkunda kandi nanjye ndamukunda ku maherezo njye nawe tuzabana Nadege aragukunda arashaka kugukura mu bibazo byose urimo ntabwo ashaka kuguhemukira Thank you.
Sure. Yes. Urabona ino mvura? Ndayibona hano. Nuko ibitonyanga bikomeza bitonyanga byongera. Uko niko mba numva buri munsi urukundo rwawe rwiyongera mu mutima wanjye. Sheri ndagukunda. Hani nayo ndagukunda. Kandi cyane. Ako hani ndabona hano hari ubukonje bwinshi. Dusubire mu nsi ibyo. Claude, iminsi myinshi wana twaraburanye usigaye bahe mumarongoge nsigaye ngo utinya kabisa umuntu yaguha ashaka gupfiraho bimeze bite se kandi twaraburanye sana sha tumeze neza mu rugo nta kibazo ese kutaza kudusura ani ya mihigo yo mu mujyi sha uraze kudusura rero umugabo wanjye urakeye waye mwiza cyeye pe Ore muntu ki uraganiye iki n'umugore wanjye Hani Uyu muntu yitwa Claude ni umushuti wanjye Nawe wamuneruka kumufatira mukubita ari ndahajya mu bitaro gukora ko yamvugishije Umarungu gye nako ndongera kuvugisha kabisa Kuko buri gihunzanira ibibazo Claude hangane Oya gye nako ndongera kuvugana nawe mpamvu ngushize ku ruhande hari ibintu nshaka tuganiraho kandi byibanze ni ibintu nifuje ko tuganiraho kandi byizera kuri buri maze iminsi ngutekerezaho mbona warahindutse urabaye umuntu w'intangarugero utakivuga ibintu byinshi mbona wavamo umujyanama mwiza kubw'iyo mpamvu rero nagira ngo ugire umujyanama wanjye ukaba umuntu wanjye wa hafi kandi no mu kibazo mfite ukajya ungira inama urebye nicyo cyatumye ngushyira ku ruhande urugamba ntacyo wansaba kugufasha ngo mbure kugikora ahubwo ikibazo mfite ni kimwe ibintu byakuraniye njyewe urabona nabishobora ikindi kandi biragaragara ko uriya muntu ari umuhanga cyane umuntu wakunaniye kamanzi cya mbere nzi ni uko wakoze ku gisirikare nubwo waje kukivamo ibyo ndumva twabyifashije kugira ngo duhashye umwanzi icya kabiri hari umusore ngo wakubiswe n'umuntu tutazi amuziza ngo nuko yavuganye na mumararungu so urumva rero uwo musore tumushatse hari icyo twamukuramo none se uwo musore yaba arakubwiye uwo muntu ko yamubonye imbona nk'ubone nakubwiye ko yakubiswe baramwangiza cyane ku buryo yagiye no mu bitaro ntacyo njye nakwemera ko nzagufasha ahubwo nukora uburyo twakwifashisha uwo musore kugira ngo tubone adu good asansane ntako nizere ko utazantenguha Gracias.
ariko se dada kubona Kamanzi yahindutse wabuze iki bimutera machanzi wese kuri inshuti ye ya hafi kandi muganira ahubwo niwe nakagomba icyo kubibaza hari icyo wabuze urabona Kamanzi nta kinyikosa kandi inshuti yanjye hafi nta kingisha inama yewe ndetse n'akazi yarakaritse mu by'ukuri ni iki kibazo wabuze afite reka ngende njye mu cyumba hari utwo nayo ndimo gukora ariko ihangane mu kanya arabageze hano kwinjira mu cyumba ninde akubwiye kwinjira mu cyumba ninde kama icyuma kimanura ugitere umutima wanjye neza neza nabyo uko ntacyo bimbwiye nyica Nyineye nakabaru ndeye ngatewe n'icyo cy'umushaka untera unkangisha ahubwo batewe n'uko umuntu ntaye Kamanzi umuntu w'umugabo ugenda ugatwara ubwenge n'inda y'umukobwa y'umushinzi mva ubu bwa mbere n'ubwa nyuma kongera kuvuga ijambo mu mararungu muharabika mu magambo sigaranye ariko ushaka ma bwabaye umuntu w'umugabo kuko nubwo wamundaguye ukamvunagura umuhoro uno mukobwa ariko ndabeshye nakubanyica abantu kandi nyinshuti ufite kuri iyi si ariko icyo nama nakugira ntagomba gutesha agaciro uyu mukobwa ese ubundi sinubishe ngo yarabwe na kapiteni uzamukizwa n'iki mwa asa ndabizi uri inshuti yanjye kuva kera ndagira ngo usabe imbabazi ku byo nagukoreye n'ibyo nagukoreye ndabizi wangiraga inama nyinshi zikamfasha zikanyubaka ariko ndagira ngo usabe ikintu kimwe ikibazo kiri hagati yanjye na Mumararungu nta nama zawe nyine
kandi ibi bintu bigira ibanga ariko shakama wavuye mu buyobe abakobwa ni benshi mu Rwanda kwarikanye n'umukobwa ngaso utaye reka ngende ariko bitekerezeho neza Njye ntago nari kwemera gukubitwa njyenyine wese kuki utigiriye nakashizanye naguhaye nuko nyine wari uzi ko bazamfata afande rwose njye ndemera icyaha njye waneye ku muryango nkamasiga amabyi kwidirishya ariko dore n'uyu nguyu wari wantu ni wowe ninde kubiye guteza umutekano muke mu rugo Ninde kubiye guteza umutekano muke mu rugo kwa fande uratinye kugakunda umuntu warongo ukabuza amahoro afande ukabuza amahoro abantu bose banga muri urugo uri muzima cyangwa uri umusazi njye impamvu nuko uri umugabo yajyanye akankubitagura nk'ukubita akabwana nanjye rero nkwihemureho umu ndakavuta umugingo wowe ntabwo ushobora kubyemera sinshobora kureka ufata umuntu ukamwangiza gutya ahasoni ntabwo ushobora kubyemera rwose kamanzi aduye yamenyekanye mwihorere biragaragara ko uno mugabo ataruye dukeneye ushatse twamurika akagenda Hani. Ndi kumaguru ndi kuza ngeze hafi mu rugo. Imodoka yagize ikibazo nyisize mu igaraje. Maze iminsi uteshe umutwe umugore wanjye wa muginga nanjye ukambuza amahoro none ndakwifatiye hindukira vuba si wambwira wa muginga
Kamanzi. Kamanzi. Kamanzi ari he? Ni amahoro. Subiza ibyo nkubajije. Kamanzi ari he? Yavuye hano ryari? Kuva yagenda ntago aragaruka. Ako se ni uw'amahoro? Kutambwira musaza wanjye yabaye iki? Nta kibazo afite. Nuko namushakaga cyane. Ruga. Uziko nshobora kuba nzi aho Kamanzi ari? Yiriweho umunsi wose. Yiriwanye n'umufiyanse we bategurana ibintu by'ubukwe. Kandi buri gihe bari kumwe atahatinze. Waba ufite namba z'uwo mufiyanse wiwe? Koko Kamanzi telefone atari kuyitaba? Nta nimero ze nyigira. Telefone yanjye barayibye. Twajyana se tukajya kumureba. Ok, nta kibazo twagenda. Kamanzi, numara guhuguka uze kundeba mu rugo ndagukeneye. Ariko Kima, wowe urabura kumpamagara ukanyohereza SMS? Usoro uzi ko ndi buyibone. Ikindi kandi uri uzi ko ndi bumubone. Umva ameze nabi cyane, bamuteye icyuma mu nda. Dennis, igihe mwazaga hari umuntu wakubonye? Ok. Ngahamagara umudogiteri aza amukorera ubuvuzi bw'ibanze. Yego, ari hano mu cyumba cy'abashyitsi. Ibyo byose ni ukubera uriya mukobwa ushaka yuko upfa. Yego, nabyo.
azageraho. Icyo ngomba gukora ni ukumurangiza we n'uriya mugabo we. Nibwo uzagira amahoro nanjye nkayagira. Rarira joro ikintu nagushakiraga ntiya ngo tujyane guhiga uriya muntu kurayi maze uhura nawe turarwana ku buryo namuteye icyuma kiramwangiza ako kubwa amahiri menshi yari afite sinzi ibifu yanteye mu maso ngize ngo ndakebuka mba ndamuvuze abarancitse gurira urebye nicyo nagushakiraga. Ese niba waramuteye icyuma ntabwo yapfuye. Ntabwo nifuzaga ko apfa. Njye nashaka ko tumufata. Nshaka ko tumufata ari muzima tukamenya uwo ari we. Ariko ndizera ko tugomba kumushakisha tukamubona. Afande kuva utaramwishe. Kuherezo tuzamufata. Ahubwo nagira ngo ndi kure ngiye ku kazi akazi karimo karangirika. Uretse gato hari umusore nari natumijeho ugiye kuza hano. Uwo musore ngo yahuye n'ikibazo, ngo yahuye n'umuntu aramukubita aramwangiza atazi uwo ari we. Amuziza ngo nuko yasanze aganira na madamu. Sinzi nimba wibuka neza ari umusore nigeze kukubwira ubushize. Uwo rero ni ugiye kuza hano. Yes. Urihangana gatoya Raje. You see what I want?